Mwana. Ubundi se ko nshimye dusohotse, ubu tugiye hehe? Higa akazi. Ko kumara iki se mwiyimvura? Urumva ushaka kwirirwa uryamye hariya mu nzu se? Ese ushaka nkuri iki kindi, mwana? Reba Ugiye n'ahandi. kwiga akazi muri iyi mvura nta kibazo. Ko kumaze iki se? Ikibazo akazi turagakeneye. Turagakeneye nyine kugira ngo tubone amafaranga. Amafaranga akora iki se? Hari umwana Amafaranga turiza? asamarira. Ese hari umwana Amafaranga. turiza? Nta mwiza. Nta uri murangora. Ese ubundi mwimvura ngiye mwana? Nari niryamiye, dore urambyukije, unjyanye mwimvura, mwana. Guhiga amafaranga. Amafaranga akora iki se? None se ibyo turya biva he? Biva mu isafuriya ya mama. Isafuriya? Isafuriya None nyine. ibyo biryo ashyira mu isafuriya biba byavuye he? Ese aho yabikuye harandeba. Icyo ni cyo rero kibica. Kitwica gute ariko? Nese kuki utamenya aho biba byavuye ngo nawe Ese mamenye hamarira iki? Ejo heza ndacyari umwasi, ndahagera. Uzahora wicaye hariya mu rugo se ngo mama azajya aza kugaburire gutyo gusa? Cyangwa uracyabireke, si inshingano ze, njya mubwiye ngo mbyare noneho uransohora. Ubu numara gushaka uzajya uza uze kugabuza hano ngaha. Nshaka si uwiki, nshaka uwiki? Hari uwantumye umugore? None uzabaho gutyo usongarere wicaye Reba umvanye- ugabuza kwa mama. Si inshingano ze, si we wambyaye. Yumvanye mu nzu natanifubitse, wowe wifubitse ngo tujye guhiga akazi. Hari aho uzi bakaziritse turajya kugahiga? Nese uzicara hariya aka kazakwizanira? Ese nyakubwiye ko nkashaka, ureka nkiryamira ukijyana. Niba ari amafaranga baraguha, bayaguye kumena wenyine. Tugende duhige amafaranga tuze twunganire na mama amafaranga. Ese mwunganira ibiki? Ndi umugabo we. Tumwunganire. Ese ndi umugabo we? Ndamwunganira, ndi umugabo we. Ese uramwungana abungana ukaza ko aba ari abagabo bose? Shara haza ajya abikora cyabyihorera. Ngiye guhiga akazi nze tumwunganire, mwunganire urahaza. Wenda twanatera imbere, utwo dufaranga erega ejo twatugoboka. Tutugoboka gute se? Hari ibibazo mfite? Nta kibazo na kimwe. Mbese nk'ubu abyutse yarwaye ntabone uburyo ajya mu kazi, amafaranga twayakura? Yajya kwivuza agakira. Yakivuza mu mafaranga yahe? Sindabizi. Atagiye mu kazi. Ese nta mafaranga afite yajya kwivuza? Ese ninjye uramuvuza? Naramubyaye. None se kuki yakubwiye kujya kujyana kwa Ni muganga? inshingano se, nijye wamubwiye ngo mbyara, agomba kunyitaho. Nawe nizo nshingano zawe. Kumwitaho. Kumwitaho. Kunyitaho nta naho njye biranahindutse, ndi kunjyana mu y'imvura isubiriye kuryama. Uzahora uryamye nta kindi Abandi wakora. bana baba baryamye, ubundi njye muranjyana he? Uko bo bageze. Nese hari utunzemo icyo uzagenda ukaryama ukagarama? Ese hari Imvura ikarinda ihita yose uryamye. Mfite imyenda n'uburiri mama yanguriye. Yakugure kuko atavunitse? Si kuvunika, izo mvune ze njye zirandeba, mwana. Ese ubu urumva uzajya uhora wicaye kuriya baze bakugaburire buri Ese hari kimwe icyo cyose bakikumenyera? Nese ubundi ko numva mfite ikibazo, hari icyo bigutwaye? Ni wowe. Ikibazo kirahari cyinshi Nese cyane. ni wowe ununze ibyo, njye niwowe bihaha. Ntabwo nkutunze ariko ikibazo kirahari. Ikihe nyine? Kwicara hariya nta kintu tumara, mama akajya guhiga amafaranga turi abasore, twe ntitunamufashe imirimo. Ntacyo tumara nyine, ni wowe wumva ko ntacyo ufite umara, ariko ngenda gifite kandi. Umara iki? Mwarakeneye. Umara iki? Ese nabura icyo nsibanamo amazi se? Sinjya uvomerera kiriya kigega? Kukivoma, gukura amazi hano ugafunga robine amazi akagenda akajyamo. Ese ninde Ubwo wabikora? ni akazi. Ese ubwo urumva nta kintu nta kintu ubwo urumva muri make ntacyo nkora? Urancekeje. Nari nzi ko uteye gutya. Ngo iki? Ntabwo nari nzi ko uteye gutya. Wari uzi ko neye ute se? Ubu ntabwo waza ngo tujye guhiga akazi, ikiyedara epfo kiba gihari. Njya nkora ikiyede? Yego we, gahanga mu 5000 kiyede. Tukabihuriza hano ku mugoroba, si 10 twe twacyura. Gahanga Gahanga wenda agacyura yawe, ubu amafaranga twaducyuye uno Reka da, munsi. gahanga mu kiyede. Ngwize ngo ujya kunganira mama, reka reka. Ubu ntabwo wakora ikiyede. Nyikura nkande nyine, njye navutse ndi uwo kuruha. Mama ushaka kunjyanamo ni igihe Mbese kandi? Adamu na Eva igihe bapfaga bazize Baba bari bahaze, bwari ubusambanyi bwabo. ubusambanyi bwabo, badusigiye umuruho. Ni Natwe uko tugomba kuruha. Njye nduhase? Reka reka. Tugomba kuruha. Reka reka, n'ikindi gihe mu baruha njye sindimo. Uzaba se ntuzaba? Ubu barunjyanye mu kiyede ukumva ntagikora rero, nta kwifubika, nta ki, nta n'icyayi nyweye ntabwo kirashya, ntabwo barahisha, umukozi ntabwo aramara kugiteka ngo tujye mu kiyede. Noneho tuzatwicara kuriya ngo tuvuge ati Reba imvura yaramutse igwa. Baraza badushyire mu nda bapakire nyine twumve turye duhaze. Ujya gusa se, reba imvura yaramutse igwa, nta n'ikintu ndashyira mu nda, none ngo ujye mu kiyede. Ubu se ejo nini dusubira ku ishuri, ayo makaramu n'udukayi uzahita ibiri? Amazabigura ese njye Azabigura mu Aribyaye mafaranga se? yande? Amafaranga ye. Mbese ntabwo wabyigurira? Ese kanaribyaye, ndabyigura nari wambyaye agomba kunyita, niwe wanzanye mw'ibi bintu byose, yambyaye ntabimusabye se? Uzabyara ntazajya abyimenyera, buri kimwe akimenyera. Mfite gahunda yo kubyara, mbyara uw'iki n'abajya Nta gahunda ufite. Wait, Ushaka what? kuba padiri? Nese imyaka 20 urabona ndi uwo kubyara? 40 cyangwa 30. Ndetse afite 50 gusa, niwe babyara gusa. Njye nzabyaza, ntabwo nzabyara. Kimwe ko ibyo ubizi, uzabyaza utazabyara, gira uyu mukobwa uzakugwa ngo abonye umugabo. Ko se njye Gahanga bebe ararinda mbonamo umugabo ute kandi ndi umwana wa mama? Umwana w'imyaka 20 rero, urumva uri umwana? Ndi umwana nyine. None se wanjijiwe, uzagura imodoka nk'iriya ryari? Ese njye ndayishaka imodoka mbisha ariyo mbabaye? Mama nayigura nzajya nyigendamo. Bombastic side eye. Ko muri kunsakuriza? Kuki? Ko muri kunsakuriza mu muhanda wanjye? Kwinyakanya muhanda wanjye, ese baba bantumye ubundi uyu munsi? Weho ninde wagusakurije? Njyewe ndi kwitambukira mukansakuriza, ko uyu muhanda ari uwanjye. Ni uri kugusakuriza, ni uri kugusakuriza. Umuhanda ni uwawe. Yanambyukije. Amamodoka, ayo mamodoka muri kuvugamo turamahanda. Umuhanda ni uwawe. Iriya modoka iba nsangu nawe nagura sha nikavuze. Undi se wayigura iki? Nta kiyede mufite muraza gukora, nta kazi mufite murahanga muri kuvuga amamodoka. Banyereka imodoka, iriya modoka ikora. Se akazi ni ndundi nabwiye ko ngishaka akazi, mwe mukabaye mwagiye Dore kugakora. Ibyo ari byo twahereye kare. Ese muri kuvuga Ngo ntabwo imodoka cyahiga akazi. Uravuga imodoka nta n'akazi ufite, uzayinya. Ubu ntabwo washyira umutima kugira ngo tujye kugahiga akazi. Njye nta kazi nshaka, dore mbere nanyicumbanye mu nzu nifitiye ibitotsi buri nyagira udusura utwo ni utwaye. Ndi nyiri uyu muhanda. Umuhanda se ni uwa so? Kimwe ko mbonye nyiri umuhanda, urongera uvuge se. Uyu muhanda Wenda afite icyo iwabo bamuraza umuhanda wese, ufite iki? Nuko ariyo babonye bamuraga, babonye ibyo bamuraga umuruho umuhanda. Uruhu w'umuhanda uza abanyuramo amafaranga bamuha. Ni leta se? Cyicaye kirya. Wavuye aho ngaho ukagenda mwana. Njya he? Ndi kwigera munsakuriza mu muhanda wanjye. Wasose. Oya, ni uwa nyoko. Ujye rwate n'amaguru ukagenda bukwiriro, nshimye ko ujya utagarutse muri uru rugo. Mubwire wenda ntabwo nzongera guca mu muhanda wanjye munsakuriza. Ah, nk'iki gitaramo by'abafana ni bagutumiye kogeza. Mwese muri bamwe mwambura mukoroma. Genda wangegera. Jyanda. Washige. Ugenda ukurikiza abahano ndose nkurikiza muri mwene mama. Wahageze. Fu kuri uwo mucanga, kuri uno mucanga, kuri uno mucanga zundi igituzanye kiriyo n'igikarani. Wiki? Kuraho uno mucanga, kuraho. Ntabwo utegereje wa muryaka ari kuraho, ntabwo uri kuri watinze ukase 5, wowe ukase 5. Gira vuba vuba vuba, ndashaka ko mumuraho mukawujyana hariya mu nzu yanjye. Kuraho, kuraho, kuraho. Ntabwo nasize ndi muzima wa muginga we. Wowe urasubizanya na shobuja gutyo wa mukaritasi wari we? Njye sinjya muhemba. Nakubwiye ngo hera kwa mabuye manini, abafundi babone icyo bubakisha. Ubundi ubu ugeze mu kazi sanga, reba aho isaha zigeze. Zose nk'uwo mwaka. Akazi gatangira saa 1. Kiriya kinyenda. None reba uhageze saa 2:30. Se turaziranye? Aho ngiye urahazi, aho ngiye urahazi, turaziranye. Ese nuje gukora ikiyede? Njye Gahanga umwana wa mama nkora ikiyede nkajya mwibibuye. Wese sha musore, nudakora ikiyede uzatungwa n'iki? Reka, njye umwana wa mama Gahanga ntabwo nakora ikiyede nkajya mwaya mabuye. Nudakora ikiyede se uzakora iki? Iki? Nudakora ikiyede uzakora iki? Nzanyinyira amafaranga ya mama. Ntabwo wagira ute? Ntabwo najya mwibi bitaka. Nutajya muri mwibi bitaka se uzajya? Hari kujyamo dodo cyane, uba ukeneye akazi. Ah, dodo bose n'abamubaraka. None we nudakora uzatungwa n'iki? Amafaranga ya mama nzayanyinyira paka, ntabwo nakora ikiyede. Cyajya kunyinyira shari amabuye. Mfitanye nawe gahunda Nakubwiye ngo toragura amabuye, abafundi bajye kubabona. Ngusabye akazi se? Toragura, ngusabye akazi. Sha yora umucanga, yora umucanga, fata ibijerekani. Iki? Fata ibijerekani n'igiti, gira vuba vuba. Ese urama akazi ku ngufu? Genda ujye guhiga dodo mu rugo aho niho wakora ikiyede. Njye nakora ikiyede? We ntabwo wakora ikiyede. Mama ahembwa angahe? Miliyoni. Njye mu gukora ikiyede amafaranga y'inzara yajya? None se ko wumva ari aya nyoko n'ayawe? Ese nayaso? Sinayanye ko sinayaso. Ariko nawe se ayawe n'aya nyoko? Amafaranga ya nyoko nta ruhare uyafiteho. Uri sérieux ko nawe mfiteho Ni uruhare? ukuri pe. Rero nanjye ibi bitaka bya nta ruhare mbifiteho kujya niyanduza. Ese ni Njyewe. akazi ushaka? Njye niyanduza. Ni akazi ushaka? Sinakagusabye, ndi umwana, nta mpamvu yo kwiterereza imirimo nkiri muto. Umwana ufite ubwanwa bungana gutya abaho se? Sinde Mubaraka. Akosha. Nyamara njya mbona abana b'i Kigali mwarigize abasonga rero mudashaka gukora. Ese ukumva ko niyo nanakuze nakuramo ibi bitaka njye ngo mbicunwe iyo Si amafaranga yanjye muhemba? Ese nayagusabye? Wiyamemba no nyine. Gukoresha ku buntu wowe. Yagumana nyine tu, nanjye ngumane imbaraga njye muri ibi bintu nkabivamo insune, reba. Ese ubundi ukora iki sha? Ntacyo mukikiza, umwana arakora uruhinja. Ese uriga? Uriga? Iki? Uriga? Niga iki? Ndi umwana wa ma, ibyo si bikureba, ndi umwana Sha wa yora mama. amabuye, njye nta kintu turi kuvuga. Ah. Yora amabuye vuba vuba. Uri kwirushya, uri kwivunira ubusa, nuko nanjye ntacyo mfite nkora, ubundi wari uri no kundira umwanya. Ese wari uzi ko ikiyede kigeze ku 10,000? Ku bazi kugikora banagikeneye, si 10 nari maze 10,000 sha, amase naba namuvuranye iki mu rugo, byose birahari, ikiyede. Ese nyoko muzahorana sha? Azaba yagiye he? Mbabwire. Ese tuvuge ko utazakenera kubaka urugo rwawe? Kuko umaze iki se? Ndarukeneye, ndi umwana, ko nta mpamvu yo kunyembe mu buzima ntarabamo. Ninyigeze igihe cyo kujya muri ibyo bintu, nzakora akazi ako ariko kose kampa amafaranga, gusa nanjye nitereze imirongo kano kanya. Kandi mba mbona uzabe Nk'ibi byondo, imvura yanaguye, mvuye mu rugo nyagirwa, bansohora mu nzu ngo jya guhiga akazi, ariko sha. Mba mbona uzaba imbwa. Kora akazi nyine, dore ngaka akazi karahari. Iki? Akazi karahari. Nzaba imbwa? Ndi umwana, nta mwana w'imbwa ubaho, imbwa ziba ari iz'abantu bakuru bananiwe ishinga kugenda umwana. Kandi uri umwana w'imbwa. Imbwa na nyoko. Imbwa na mama. Imbwa na nyoko. Aho bagufuga, muhamagare bagutware, muhamagare bagutware. Aragutimbura. Uzi abavoka nziranye nabo wowe? Bakurondorere hano ngaha mbakubwira. Maître Clarisse yamburanira. Nzagutega wice. Maître Hakuza yamburanira amujiga. We nakwica nkakugura wowe, we nakwica nkakugura mukaritasi.